ikaze kuri Irisa TV. Turabakunda, turabishimiye. Nkuko musanzwe mubimenyereye kuri Irisa ko twiga, twemera kwiga, kwigishwa ndetse ko dushobora guhinduka, tugahinduka neza. Niba bibaho ko umuntu ahinduka nabi akaba yisanga ari mubi kubera abo bagendana cyangwa kubera ibyo yumva cyangwa kubera iminsi amaranye n'abantu runaka, agashiduka ukisanga urimo birago ibyo bintu birababaho bibaho, ugasanga usigaye ufite comportement zidahwitse. Iyo wicaye ukabyigaho umenya ahantu uri kubikura muri iyo minsi, urachecking ukavuga ati se ndi kumva ibiki muri iyi minsi, ndi kugendana na bande muri iyi minsi, ndi kuvugana na bande, you know. Utwo tuntu twose ni utuntu tugenda twafekta umuntu mu buzima bwe bwa buri munsi, cyangwa modumbi ugasanga ufite modumbi bitewe ahari n'ibintu maze iminsi ureba n'inzozi umaze urota. Uyu munsi turi muri gahunda kuri Irisa TV ya ishuri ry'ubuzima. Ishuri ry'ubuzima tugiye gukora akantu kavuga ngo ukuri kuryana, akantu nzakavugaho ibice bitandukanye, ariko kurahari kuri kuryana, ukuri kubishye mu buzima, kandi twasanze kubaho kubaho mu buzima. Kantu ka mbere, nibutse umuntu yaguye ariko hagataho ngaho mukore subscribe, mukore na share, mukore na like, kandi mujye muduha comment. Ndabikunda cyane iyo muduhaye comment, ndabikunda, bituma tumenya ngo turaimprovinga gute, turakora iki, turibanda kubihe, turashimangira gute. Ishuri ry'ubuzima rero tukaba tugiye kurebera hamwe ukuri kuryana mu buzima. Abamo kuri kuryana, ubundi hari ibintu biba biri nomo, dukunda gukundwa, dukunda abantu baduhobere, dukunda ibintu byiza, you know. Hanyuma hakaza kuza ukundi kuri kuba kurya umuntu, urumva, kukagushyikira, ibintu bikagushyikira mu buzima, ariko ukibaza ukuntu ibyo bintu bigushyikiye. So muri uko kuri kuryana rero hari utuntu nka tune ndi bwegeranye turye umuntu tukakubabaza, ariko ugasanga c'est la vie, ugasanga nakundi byagenda nyine ni ku buzima bwabiteganyije, ariko reka tubyegeranye tubirebe. Iyo umuntu aguye hasi, umuntu ababaye, aguye kugwa, tufata urugero rwo gusitara ukagwa, naje gusanga hari ukuri ntarinzi kuraryana ariko kubaho, ntabwo ariko abantu bose baba bababajwe n'uko ubabaye. Hari abantu banezezwa n'uko uguye, hari abantu baguha bravo, urumva ibi bintu twihaye, abana bakagwa mugakoma mu mashyi ngo bravo, ngo ubaye umuntu w'umugabo, you know. Nubwo twebwe tuba tutazi ko turi kwica amarangamutima ye, ariko mu buzima busanzwe twagiye dusanga ibyo bintu bibaho, ko hari igihe ugwa hasi, hari igihe uhura n'impanuka, hari igihe uhura n'ibintu by'ibibazo bikomeye mu buzima, abantu bakakubwira ngo awa, no, bakishimira kubona ubabaye, bakishimira kubona utishimye. Ni ibintu bibaho mu buzima. Ibyo bintu rero iyo bikubayeho ubitekerezaho gute? Ntabwo ugomba kubabara ngo urakarire ba bantu, ni ukuri k'ubuzima, c'est la réalité. Ntabwo ariko byakagombye kumera, ariko ubimenye ko bibaho, kugira ngo nibikubaho utazumva ko ishyano ryaguye. Igihe usitaye, igihe uguye, igihe ugize sheke, igihe uhananutse, igihe uvuye mu mwanya mwiza ukamanuka, don't expect ko mu buzima abantu bose bababajwe n'uko ubabaye, bababaranye nawe. Rero bigusaba iki? Bigusaba gukora ibishoboka byose ugahaguruka nyuma yo kugwa, ukongeruka, ukazanzamuka, kandi utategereje ko ibigukomeza bituruka hanze, bituruka ku bandi bantu, ahubwo wishakemo wowe, wishakemo imbaraga, wishakemo akanyabugabo nko tujya tubivuga, kandi urinde amarangamutima yawe cyane, kuko hari igihe ugira ngo birarangiye, bitarangiye ugashiduka uri kubabara kandi cyane. Akantu ka kabiri kabiha mu buzima nabonye,
Ntabwo abantu bose bagukunda. Ntabwo abantu bose bagukunda, ntabwo abantu bose bagukunda. Hari igihe ujya ubona uri mwiza, hari igihe ujya ubona ugerageza kuba umwana mwiza, hari igihe ujya ugerageza gusura abantu, hari igihe ujya ugerageza gufasha abantu, hari igihe ujya ukora ibintu byiza. Kenshi wenda wumva wexpectinga ko hari abantu bari bugushime cyangwa se wenda bakagukunda. Hari umuntu wigeze kumbwira ati mu buzima nakomerekejwe no kubona ko hari abantu batankunda, nibazaga ukuntu umuntu anyanga. Ukuri kuryana rero mu buzima, hari igihe ubabara cyane kubera kutigeze ubimenya. Mu buzima ujye umenya ko abantu bose batagukunda kandi ko bidashoboka ko abantu bose bagukunda, kubera yuko ntabwo abantu bose bareba kimwe, ntabwo ibyo wita byiza ntabwo abantu bose babibona ko ari byiza, kandi nta nubwo abantu bose bari supposed kugukunda no gukunda ibintu ukora no kubivugaho kimwe, kuko hari igihe we ataba bibona gutyo. Noneho hari n'abantu ba reacting uko bashatse bitewe no mu mitima yabo yanga ibyiza. Yanga ibyiza. Ahubwo icyo twakora ni iki? Kuri babandi batagukunda cyangwa batishimiye ibyo uri gukora, ntuzigere ushaka mu buzima gukora bishoboka byose ngo ukora cyane kugira ngo bagukunde, ahubwo uzakoresha ibishoboka byose kugira ngo ube wowe mwiza, ube le meilleur de toi-même, ube umuntu mwiza, wibere mwiza ku giti cyawe. Ntushake kwisanisha nuko kanaka bishaka, ntushyiremo imbaraga nyinshi kugira ngo abantu bose bagukunde, kuko uzasanga uri gushakashaka uko bariya bagukunda ugatuma uhindura uko wowe umeze. Ahubwo wabanza ugakora le meilleur de toi, ukaba mwiza ku giti cyawe ukigira mwiza, noneho babandi batagukunda rimwe bazakwemera. Ashobora kutagukunda ariko akakwemera. Ako kantu muzakareba mu buzima, hari igihe umuntu atishimira adakunda umuntu ibyo ari gukora, ariko akanezezwa na kuraje y'uwo muntu agahita avuga tuke ariko ko mire consistant ibintu akora ndabona yarabigumyemo, akabikubahira. Hari mu buzima ntuzigere ukora cyane kugira ngo abantu bagukunde, ahubwo uzakore cyane kugira ngo wowe ube meilleur de toi, nurangiza wowe kuba mwiza ku giti cyawe abantu bazakwemera kuruta uko bakagukunze. Ako kantu ni ukuri kuryana ku buzima, ntabwo abantu bose bazagukunda, nta nubwo abantu bose bagukunda, and ntukore ibishoboka byose ngo abantu bose bagukunde, ntago bibaho. Ahubwo ukoresha ibishoboka byose kugira ngo ube wowe wa OG, ube original, ushakishe umuntu wawe uri original uri muri wowe. Ko hari igihe ukura ushaka ku impression abantu, ushaka gushimisha papa, ushaka gushimisha kanaka, ugasanga OG originalite yawe turayibuze. So ushakisha originalite iri muri wowe, ube wowe mwiza. Ukuri kuryana kwa gatatu ni uko utari ibyo utunze. Ntabwo wowe uri ibyo utunze, ibyo uri byo, situasiyo uri gucamo, ubuzima uri gucamo, ntabwo ari wowe wowe. Uko kuri rigeze kukubona ku muntu umwe kuramurya. Yabayeho mu buzima bw'iwabo ari umukene, ari abakene bavuka mu buzima busanzwe bw'ikinyafurika by'ikinyarwanda, buri aho bw'ubuzima buri hasi. Hanyuma atekereza ko agomba gukora cyane mu buzima kugira ngo abantu bazamwubahe, kugira ngo abe umuntu w'umukire w'umuherwe abantu bose bahabuka. Hatinge nca ahantu nkange abantu bavuge ngo dore umubose arahise. Ashaka kuba umuntu mwiza mu modoka nziza, yatunga imodoka akabona abantu bose ntago bari kumureba, agashaka iyisumbuyeho, agatura ahantu mukamusura mubona ari ibisanzwe. Ariko we kubera ko ari gushaka definition ye mu byo atunze, ntabwo yigeze ahaga. Agatura ahantu, akarara adasinzira, agafata indi kredi kugira ngo ature mu yindi nzu, ashaka kuba icyo atunze. Rero iko kuri kuraryana mu buzima, wowe ntabwo uri ibyo utunze. Wowe ntabwo definisiyo yawe iyo bavuze ugomba kwisanisha n'ibyo utunze, mfite ibi cyangwa se nta nubwo ari ngombwa ngo ube uri umukire gusa, ariko ntabwo iyo bakubajije ngo urinde uri muri situasiyo urimo. Wowe definisiyo yawe iyo basobanuje ngo wowe urinde,
ntabwo uri umukire ntabwo uri umukene ntabwo uri umurwayi ntabwo uri ibyo utunze na situation uri gucamo ahubwo wowe uri ibyo ukora uri ibyo ukora rwose hari igihe umuntu agira ngo baramusanisha n'ibyo atunze cyangwa n'ibyo akora agashyiramo imbaraga nyinshi kugira ngo yimpressione abantu ariko bikanga uko kuri mu buzima kuraryana wowe ibyo utunze ntabwo uri ibyo ahubwo uri ibikorwa ukora so niba ushaka rero kuba mwiza kora ibikorwa byiza ukora ibintu byiza ariko ku impression abantu nibyo utunze ni nuko wambaye kugura imyenda ihenze kwambara ibintu byaguhenze ama marque hari igihe ubwira umuntu ngo yambaye neza cyangwa ukimwitegereza akaba kubwiye iduka yaguriyemo amafaranga yaguzemo umwenda uwo muntu mu buzima please ntabwo uri ibyo utunze nta nubwo uri igiciro cy'umwenda wambaye nta nubwo uri igiciro cy'imodoka ugendamo ntabwo ari byo bitanga umunezero twarabibonye ibyo bintu mu buzima ni ukuri kuryana ntabwo uri ibyo utunze akandi kanyuma nshaka gusorezaho wowe uri amahitamo yawe uri amahitamo yawe uri ibyo uhitamo kuba byo ibyo uhitamo kuba byo mu buzima nibyo uba byo ibyo bintu biryana gute biryana ko hari igihe uba uri guca mu buzima utishimiye utifuje gucamo ariko mu buryo bumwe n'ubundi iyo wicaye ugasesengura ibintu uri gucamo uzasanga uri amahitamo yabyo iyo wiyubashye wowe ukiyubaha abantu bandi barakubaha ariko iyo wisuzuguye ukanisuzuguza abantu barakusuzugura so umunyarwanda we yaravuze ngo uwigize agatebo ayora ivu ukuri kuryana mu buzima nuko uko uhagaze uko ukumeze ukugenda ibyo bintu uri gucamo ni amahitamo y'ubuzima bwawe dufite shua umuntu abeshejweho cyangwa aberanyeho na choice ushobora kuba waratukoze choice mu buzima ikaba iri kukugaruka cyangwa se ukaba uri kuyigendamo wumva ubishye ariko uburyo uri amahitamo yawe uburyo abantu bagufata uburyo abantu bakugenza burya ni wowe wabihisemo ko bagufata gutyo niba muri wowe mw'imbere nta confidence ugira ukaba ufite ukuntu witinya ukaba ufite none abandi nabo baragusuzugura baragukandagira urumva se uri amahitamo yawe uri amahitamo yawe hari umuntu utigeze aha agaciro mama we mu buzima bwe akasuzugura akabitesha agaciro abo bavukana abo bagira gute donc ubuzima buri social ntiyabuha agaciro ajya mu bintu byo gushaka amafaranga cyane yahisemo bya bindi twaze tuvuga ko umuntu ari amahitamo uhitamo gukorienta ubuzima bwawe mu buryo runaka yahisemo kuba busy man umuntu ushaka amafaranga igihe kimwe abanyina ararwara arapfa abo bavukana mu gihe ari aho aza kurwara akora impanuka arwara indwara iremereye cyane ituma amara igihe kinini mu bitaro noneho babaho umugore aramurwaza bigeraho umugore akananirwa umugabo aza kwibuka yuko mu buzima amafaranga atari yo ya mbere ahubwo social kuko investisa mu bantu mu gihe yarara aho yibutse ko cyangwa se kuri kwa murya twareba mu buzima nuko ari kubaho ubuzima bw'amahitamo ye yahisemo gushakashaka ibintu yibagirwa abantu so amahitamo ye rero amukozeho hakaba ikindi gihe ushakashatse sosiyale cyane ukajya mu bantu cyane ukabaho ubuzima bukennye ubuzima buhora bwifuza ubuzima buhora bushonje niba ariko twabyita ufite ibintu byinshi ukeneye nanone uri amahitamo yawe ko kuri kuryana mu mpande zose iyo kukugarutse ariko icyo dushaka kumva ahangaha ni iki nuko mu buzima ubaho amahitamo yawe icyo wahisemo kuba cyo ko twagiye tubona abantu benshi bari mu nzira zigana ahantu turi twebwe mu gihe uri kuvuga ngo njyewe nta mahitamo yandi nari mfite nayo ya nyuma
ariko ugasanga hari undi muntu wageze hahandi washyize amaboko hejuru, we arakomeza, ahitamo gukomeza, ahitamo gufosinga, ahitamo kugera imbere, ahitamo wenda kwihangana. Ariko mu buzima uri amahitamo yawe, nuhitamo iki kizakubera gutyo. So icyo twarangirizaho twigaho no kuvuga ngo ikintu kuvuga ngo nujya gukora mu buzima bwawe ikintu cyose uzakora, ntuzavuge ngo ni kanaka wabiteye, ni mama wabiteye, ni gutya. Oya, uri amahitamo yawe. Icyo utari ufite guhitamo ni umuryango uvukamo, icyo utari ufite guhitamo ni igihugu uvukiramo, icyo utari ufite guhitamo ni yes ni ababyeyi bakubyara, amaraso yawe nabo muvukana ntabwo umuntu abihitamo. Ariko ibisigaye mu buzima, ibindi byose amahitamo yawe niyo akora. Singiye muri bya bindi byo kuvuga ngo gupfusha, nta uhitamo gupfusha, nta n'uhitamo gupfa keretse wendi iyo ucibusamo. Ariko ubundi mu buzima busanzwe nibyo ndi kuvuga, bya bindi ngomba gutura aha, ngomba kubaho buno buzima, ngomba kwiyubaha, ngomba kunywa inzoga, ngomba gukizwa, ngomba kwakira Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza w'ubuzima bwanjye, ngomba kuba muri sosiyete, muri groupe runaka, ngomba kuba umugore mwiza, ngomba kuba umugabo mwiza, ngomba kuba kugira abantu ku ruhande tubana. Ibintu byose mu buzima bwawe uri choice yawe. Guhemuka no kudahemuka ni choice, ni amahitamo yawe. Kubaho, kubana n'abandi amahoro ni amahitamo yawe. Kurya mukaruhuka, kurya imboga, kunywa amazi ni amahitamo yawe. So ari igihe rero dushobora gupfa, ugapfa mu gihe runaka, nubwo twavuze ko ntawe uhitamo gupfa, ariko hari igihe amahitamo yawe, amahitamo y'ibyo urya, amahitamo y'ibyo unywa, amahitamo y'ibyo ukora akuganisha ku rupfu. Ugasanga n'ubundi nubwo uri muri iyi nzira, ariko uri kugana mu mahitamo yawe. Nabonye umuntu umunsi umwe kwa muganga bamubwiye ngo nadakora siporo ubuzima bwe buri muri danger, nadahindura imirire, nadahindura kubera ukuntu mu mubiri byari bimeze, yari afite ikibazo mu nda. Hanyuma aravuga ngo ntabwo mbishoboye, sinshoboye gukora siporo, sinshoboye ibintu byose bamubwiye, aravuga ngo ntabwo mbishoboye. Twaraganiriye ndamubwira nti nyamara uri kwiyahura, uri umwiyahuzi, ubifate nk'umuntu wiyahuye, kuko muri wowe harimo ubushobozi bwo gukora choice, harimo ubushobozi bwo guhitamo kubaho. Ubu bagushize mu maboko kubaho no kugira gute. Nubwo wenda twabivuga ko birimo izindi mbaraga, ariko aho ngaho mu ijambo rimwe uri amahitamo yawe. Birashoboka ko wafata umwanzuro wo kungana, wo kugira ibiro runaka, umwanzuro wo gukora cyane kugira ngo ugere kuri target runaka. Hitamo, fata ibintu wihe target, uvuge ngo ngiye kuba choice yanjye. Ukuri kuryana mu buzima twavuganaga, nzagenda mbabwira n'utundi, ariko kuri uyu munsi mureke dusoreze hano. Ndabakunda, ndabakangurira gukora subscribe, ndabakangurira gukomeza kubana natwe, tubahishiye byinshi, turabategurira byinshi, murakoze cyane.